Made beats on the beats. Impano yanjye ni ukugukunda n'umutima wose. Amahoro yanjye ni ukuba uwawe n'ibyanjye byose. Ndi kumwe nawe mba mfite byose, mba numva ntuje. Njyumva mbere niyo ubabaye, gusangira biranyura, biravuna kukubura. Umunezero unuzamo nta gipimo nawuha, sinzi icyo njye naguha. Isi yose ibyumve, I love you. Nukuri simbeshya, I love you. Iyo ubabaye ndababara, ugusiga ntibyambaho. Umutaka nugamamo imvura y'ibibazo byanjye, nta wundi wankurura atari wowe gusa, ni wowe nkeneye, ni wowe unkora ahakwiye, ni wowe umenya ibyo nkwiye, ni wowe nzahora nkunda. Ndi kumwe nawe mba mfite byose, mba numva ntuje. Umunezero unuzamo nta gipimo nawuha, sinzi icyo njye naguha. Isi yose ibyumve, I love you. Nukuri simbeshya, I love you. Iyo ubabaye ndababara, ugusiga ntibyambaho. Sinakinisha umutima wawe kuko ndakubaha, yeah. Sinzigera mvuga izina ryawe nabi kuko ngukunda. Umunezero unuzamo nta gipimo nawuha, sinzi icyo njye naguha. Isi yose ibyumve, I love you. Nukuri simbeshya, I love you. Iyo ubabaye ndababara, ugusiga ntibyambaho. Iyo ubabaye ndababara, kugusiga ntibyambaho. Dufite imitima kubw'imirimo Uwiteka akoze. Kuba tugejeje aya magingo. Yezu arasezeranya rubasaba rwifuza ko mwabana neza mu mutekano, mu mutuzo, mukageraho munakobwa tuza ku munsi w'imperuka. Iyo bya nta mpamvu igaragara itegeko riteganya ngo mwatandukana, ibi ntibyemewe. Nuryama nijoro ukarota inzozi mbi, nurota nabi ukabyuka mu gitondo uti njye mbivuyemo, ndigende mbivuyemo, ibyo ntabwo byemewe. Kubijyamo ni byiza, aho kubivamo abantu biragoye. Kubivamo ni ukujya ku rukiko. Niyo mpamvu rero itegeko rivuga ko gusezerana ku bushake bwanyu, ku bushake bwanyu. Iyo ikintu wishakiye ku mutima wawe, ntabwo wagira ngo. Urumva ushatse kubivamo. Niyo mpamvu rero, ikindi ni uko iyo mubanye neza mu bwumvikane, mufite urukundo hagati yanyu, ibi byose muri ubu bwumvikane hagati mutandukana, byose ntibyabaranga rwose, mwabyirinda. Impamvu ya mbere rero yatuma mutandukana ni ubusambanyi bwakozwe mu bashakanye. Iyo bidafite ibimenyetso biri mu rwego rutanga. Impamvu ya mbere yo gutandukana, kandi iyo mpamvu y'ubusambanyi iyo mwayirinda niyo mwakurikiye umuti nabababwiye, ni uko umugabo wawe, umugore wawe ku isi yose ari umwiza gusa. Umwiza umwifuriza ibyiza, umwifuriza ibibi. Niyo mpamvu y'ubusambanyi. Nubona shitani ikujemo ati: "Uriya mukobwa ni mwiza, genda umuterete. Uriya musore ni mwiza, genda umuterete," uzibuke ko umudamu wawe mu rugo usize mu rugo, umugabo usize mu rugo, aruta wa wundi urimo kureba hanze aho ngaho ari mwiza cyane. Aho iyo mpamvu uzayitsinda rwose, ntabwo izakugeraho, uzayitsinda. Mu gihe cy'amezi 12 akurikirana cyangwa se umwaka umwe, iyo bataye urugo mu gihe cy'umwaka umwe, ni impamvu y'ubutane, guta urugo. Dutange urugero: Abana mwenge runaka ufashe inzira uragiye, telefone uyikuyeho, aho ugiye mugeze ntazi aho wagiye, telefone pe wazivanye zose, ndatazi aho wagiye. Amezi 2 arashize, 3, umwaka uruzuye. Iyo umwaka ugeze, waba asigaye mu rugo ajya ku rukiko akerekana ibimenyetso igihe wagendeye, akaza urukiko atanga ikirego, akabatandukanya udahari. Wagaruka ugasanga afite icyarubanza ukashemuruza, mwaratandukanye. Impamvu z'ubutane ni izihe? Kuba wataye urugo. Rero uzabirinde, ntuzate urugo se, muzabirinde pe. Nufite aho ugiye mubyumvikane, wowe ugenda ujye mu kazi, nibamara imyaka 3 ntacyo bitwaye pe. Twakuba mubiziranye kuko ari impamvu z'akazi, ari impamvu wagiye ahantu runaka, ntacyo bitwaye. Indi mpamvu yatuma mutandukana ni ukwanga gutanga ibitunga urugo. Kwanga gutanga ibitunga urugo ni impamvu y'ubutane. Twavuze mbere ko mufite inshingano, ko mugenzi wawe mutunga ni inshingano hagati yanyu. Mwitabaza urukiko, kerekana ibimenyetso: wenda umugabo cyangwa se umugore wanjye afite akazi arakora, ni muzima, afite ubushobozi, ariko yanze gutanga ibyatunga umuryango wacu. Ugashoza ubona bikwiriye kubatandukanya ko baranze gutanga ibyatunga umuryango wawe kandi ufite ubushobozi. Indi mpamvu ni uguhoza mugenzi wawe ku nkeke. Iki nacyo ni icyaha cyatuma mutandukana. Kumutoteza, kumufata nabi, ukaza ukamutuka, ibintu kubuza mugenzi wawe umutekano rwose. Uvuye mu kazi ahantu wiriwe, ukaza umudamu wawe ukamutuka, ukamubuza umutekano rwose. Muce agahora wese ahangayitse, yabona uje kugira kwishimire akumva neza abuze umutekano. Ibyo ntibyemewe. Ngo bizakomeza umutima ufite aya masaha, wumva urukundo umukunze muri aya masaha rwose, reka rukomeze nyuma y'imyaka 3, imyaka 5, namara kubyara abana batatu bangahe, ko narahindutse. Uyu nguyu twashakanye niwe, nta wundi niwe. Kubera impamvu z'ubuzima yahindutse wenda, ntuzamufate si we, ntuzashidikanye, oya, wumve ko ari we. Urabona muri aya masaha ari mugiye kubana, ariyo mugiye gusezerana uyu munsi. Nimugera mu rugo wumve ko ari we. Nyuma y'imyaka 5 ni we, imyaka 10 ni we, imyaka 100 muri kumwe ni we, ni wa wundi, ntiyahindutse. Wenda yarakuze arahinduka, ariko ni wa wundi n'ubundi. Rero komeza umukunde kuko ni we, nta wundi. Kugira tugisoze, nuko mwakumva ko umugabo wawe buriya mugiye gusezerana mwaje ku bushake bwanyu, icyo ni icya mbere. Numukunda birushijeho ukuntu wamukundaga, ukamukunda cyane, akagukunda cyane, mukumvikana hagati yanyu, mukicara mukajya inama mu rugo rwanyu, ibyo mwakora byose bibateza imbere mukabijyaho inama, kumva ko ari we mwiza ku isi yose. Impamvu tuzabageraho ni uko muzaba mubanye neza. Wumva ko umugabo wawe, umugore wawe ari we mwiza ku isi yose. Turashoje rero, agiye kurikiraho kuza gusinya. Duhamagara umuryango umwe utambuka imbere. Mbabazi Peace, ushaka kumva abantu bavuga kugira ngo twumve ko iyo atabasha kuvuga nabwo tugira uburyo tubikora mu itegeko. Reka numve, reka mpere ko nari ntangiye. Rudasingwa James. Mbabazi Peace, nuko mwitabona ubusanzwe. Reka twitabe nk'uko mu Kinyarwanda bigenda. Sibo nteze ari yego. Uguwe neza Ernestine. Nyagatoma Emmanuel, aho uhari? N'ibya Gatondo, sorry. Batamuriza Jessica. Batamuriza Jessica. Ndacyayisenga Didas. Katema Joseph. Ndahari. Katema Joseph. Karame. Usubira Faith. Karame. Mvugiki. Uzamukunda. Rebe neza ingenge. Mwese nta kibazo. Murakoze, reka dufatanye abantu mwihangane. Hari ibyo umugore ashobora umugabo atashobora, hari n'ibyo umugabo ashobora umugore atashobora, ariko ibyo ni akantu gato cyane. Ibyinshi twese dusangiye kubikorera hamwe. Iyo iba akantu gato mu mibanire y'abashyingiranywe, kuko abashyingiranywe inshingano baba bashaka kenshi mu muco w'u Rwanda baba bifuza kubyara, sibyo ra? Itandukaniro hagati y'umugore n'umugabo rero gusa ni kimwe, nuko umugore atashobora gutera inda ariko ashobora gusama, sibyo ra? N'umugabo ntashobora gusama ariko ashobora gutera inda. Ibindi byose abantu barabisangira, ariko n'ibyo byombi buri umwe wagize uruhare undi akagira uruhare. Ibyo mwabibonye mu itegeko, inshingano z'urugo. Itegeko ryibukije ko abashyingiranywe aho bagiye gutura bagombye kubana mu nzu imwe, mu buriri bumwe. Iyo birenze hirya y'ibyo biba ari ku bwumvikane bwabo kubera impamvu nabwo bemera. Izere ko mwese abagiye kubana bwo bwa mbere bagira reka turebe. Aha, ubwo mwemeranye ko muvuye hano, uwumva ari buve hano agaca undi agaca atubwire tukira, ubwo isezerano nta mpamvu yo kugira ngo ribe. Turajyana ariko n'aya mategeko yacu yemera ko mudashobora kujya imbere ya pastor cyangwa ya padiri cyangwa ya shehe mutabanje imbere y'ubuyobozi. Icyo gihe nabyo ntabwo bivuze yuko muba mutagiye kubana mu nzu imwe, ahubwo bivuze ngo iyo muvuye aha ngaha muhita mwemeranya n'igihe mufite hirya yaho n'umunsi wo kugira ngo mubane bwite mu nzu. Ubwo bivuze ngo nubwo umwe yaba ari i Kigali undi ari mu Bubiligi, murabana kuko itegeko ryabahaye kubana. Ubwo bivuze ngo aho umwe agomba kurara undi aba agomba kuhamenya, akamenya n'impamvu. Turajyana kuko nyuma yo gushyingiranwa hano itegeko ryibutsa abashyingiranywe ko ufata mugenzi wawe ukuboko nawe akagufata ukuboko. Icyatuma ushobora kumbwira ngo ujye hariya ni uko mubiganira ukamenya n'icyo agiye gukora gifite impamvu musangiye mwe. Aho niho twaje kugera bakabasobanurira ku bijyanye n'impamvu zishobora gutuma aba bashyingiranywe batandukana. Abashyingiranywe batabana kumara igihe kingana n'amezi 12. Ubwo ni umwaka wuzuye, ku mpamvu batazi cyangwa zitazwi nabo, cyangwa bazi bananiwe kumvikana, bashobora gufata icyemezo cyo kugana umwe muri bo cyangwa bombi, kugana itegeko rikabatandukanya. Kubera iyihe mpamvu? Bavuze kubana mu nzu imwe, mu cyumba kimwe, kuko abantu iyo bari hamwe mu nzu imwe, mu cyumba kimwe, ni nabwo bagira umwanya wo kuganira iterambere ryabo, mukakibana nk'umugore n'umugabo. Ariko kubera ko turi mu gihe cy'iterambere, buri muntu wese agombye guhaguruka ashaka ibitunga urugo. Mushobora kumara kurahira hano, umwe indege yari imutegereje akayifata akajya gushakira guhaha urugo, ntazi aho yagiye, tangira kuba ati ntawamenyera aho yaciye. Umunsi ugashira, ukwezi ugashira, amezi akaba 12, nta nkuru, nta aho. Kugira ngo ugume uhangayitse, icyo gihe ushobora gufata itegeko. Turajyana. Hari ikindi batubwiye, nagira ngo umugabo yongere arebe umugore n'umugore amurebe ku maso, ariko ahuze no kumumariza. Kuri iyi ngingo iravuga ngo icyaha cyo guca inyuma uwo mwashyingiranywe cyitwa icyaha cy'ubusambanyi. Iyo umwe abikoze, mumbariza mugenzi wawe icyabimutera, yaba yakuburanye iki? Nawe umubaze ngo muraza kubabaza, ijya gusubiza ndaza kubabaza. Mbariza mugenzi wawe nawe akubaze murebana ku maso. Ko abamwe rero bakomeje kundeba simbizi, ariko hari n'abarakaye, nibaza ko hano kugira ngo mwese muze kumunezero. Iteye igihugu ibibazo kubera iki? Kuko igihugu kigizwe n'abantu, kandi umuco wacu wubakiye ku muryango, kandi umuryango ubaho iyo habonetse umugore n'umugabo. Turajyana. Abo tubonye bagiye kubana nibwo bwa mbere, ni ukuvuga mu mudugudu aho batuye hongewe umuryango mu cyiciro cy'ubudehe. Mu mibare y'isibo ahari ingo 10 hongewe urwa 11. Urwo rwavutse mu zindi ngo zingahe? Ebyiri zari zihari. Aha rero kuri iyi ngingo iyo havutse ikibazo, kenshi na kenshi bitera ibibazo umuryango. Akaba ari n'impamvu kuganira, kwegerana, kujya inama, kubana uko itegeko ribivuga, bitanga igisubizo cy'abantu kunganirana. Ntahari kubera impamvu, turamutegereza. Nizere ko ibisubizo mwasubizanye ari ntacyo. Hari abakibonye batubwira icyo ari cyo? Hari uwabwiwe n'ikinyuranye n'icyo? Bimeze bite? Yakubwiye ngo iki? Gikwiye kuba ari ntacyo. Aha rero itegeko riratubwiye ko iyo uramutse unaniwe hakaba impamvu ariko ifite urugo, ifite ibimenyetso, ushobora kugana itegeko rikagira riti. Ibi itegeko ribisubiramo ko iyo twaje hano tugomba gutekereza cyangwa tugomba kuganira ibyo dushingiraho kugira ngo twubake, ariko no gutekereza ngo habonetse habaye impamvu ubundi yatunganye. Hari ikindi cyo kwima uwo mwashyingiranywe ibimutunga. Kwima uwo mwashyingiranywe ibimutunga. Amategeko hano twasomye twibutsa ko ubu turi ku ngingo ivuga ko dushyingiranye Abanyarwanda, umugore n'umugabo, dushyingiranye umugabo n'umugabo, tunashyingiranye umugore n'umugore, kandi dushyingiranye umugabo n'umugore umwe, n'umugore n'umugabo, ariko tugashyingira abantu buje imyaka 21 y'amavuko. Tutagira ngo hano tubyumve neza. Iyo umwana agejeje imyaka 16 y'amavuko afata irangamuntu, bivuga ko yakuze. Ariko yamara gufata irangamuntu akayitunga nk'umunyarwanda wakuze, kugira ngo imurange mu byo agiye gukora bindi bitandukanye. Aya tuzajya ejo bundi. Dusaba buri wese uje imyaka 28 y'amavuko uri kuri liste y'itora ajya gutora. Icyo gihe ku myaka 18 ashobora no kwitoza, hari imyanya imwe yatorerwa akayobora. Ubwo uwo muntu ntakuze, ariko mu mategeko tugifite ubu ntabwo uwo muntu ashyingirwa. Ubwo mwumve ko umushinga mwatangiye cyangwa murimo ari umushinga ukomeye. Umuntu ushobora gutorwa akayoborwa ntabwo yemerewe gushyingirwa, akemerera gushyingirwa iyo agejeje imyaka 20. Kubera iki? Kuko icyo gihe umuntu aba ahitamo ku giti cye uwo yumva babana mu buziraherezo. Ubundi rero umuntu wo kubahwa, hindukira rero mugenzi wawe uti wo kubahwa, ibwira umugore nabi kubwira abakubwira kibaza haruharira agira icyo atubwira, bahuriye mu nzira bavuga ati tugiye gushyingirwa, tunabyemeye tugende. Muganira hano itegeko rya mwibukiranyije nacyo niho dutangirira kumenyana kwanyu. Ni wowe, nibyo Silver, mbere yaho wari umuzi. Uwo munsi abikubwiye urebye umugabo uko asa waramubwiye uti rwose nta kibazo uwo munsi? Oya, hasize iminsi kugira ngo mwemere, kugira ngo ubanze nawe umutekerezeho. Wenda Emmanuel ndabaje ko ndika mukunda. Niwe wabikubwiye mbere. Niwe wenyine, niwe muntu wa mbere wo kweka gukunda. Emmanuel. Ibyo Jessica avuga nibyo, niwe bari kumbwira ko umukunda. Umunsi wamubonye bwa mbere, ubwo ariko uko mbaza buri muntu wese akari we tuba twagiye dutonda. Umunsi wamubonye bwa mbere, niwo munsi wamubwiye ko umukunda. Byagutwaye igihe. Uhereye ku munsi wa mbere umubonye n'umunsi wagiye kumubwira ko umukunda, iyo minsi muri wowe irangana, ukomeye cyane wari uwuhe? Utayimubwiye uwo munsi? Utayimubwiye uwo munsi? Nabanje kubitekerezaho. Jessica, umunsi byagatonda wera akagukunda, uwo munsi wawe ubonye uwo musore uko asa n'uko ameze, waramwemerera uwo munsi? Nanjye nari ntegereje nawe. Ntabwo namwemereye. Kubera iki? Nabanje kubyigaho. Kubyigaho murebana ku maso, nawe ureba mugenzi wawe, wibuke umunsi uhabwa igisubizo cya yego. Wibuke igisubizo cya Silver Rusalari. Imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe, itegeko ryacu rigira uburyo butatu. Abantu bakaganira bakemeranya ubwo bahisemo. Hari ivangamutungo rusange, ni amasezerano abashyingiranywe bagirana bumvikana guhuriza hamwe imitungo yabo yose, yaba iyimukanwa nk'ibi twaterura, yaba itimukanwa nk'uko inzu utayikura ngo uyijyane cyangwa ubutaka, ukongeraho n'imyenda cyangwa amadeni bari batunze, byose bigahinduka rusange, ntaba icy'umugore cyangwa icy'umugabo, ahubwo bikaba umutungo rusange. Hari ivangamutungo muhanda, ni amasezerano abashyingiranywe bagirana bumvikana guhuriza hamwe ibyo umuntu yahagurukanye umunsi w'ishyingirwa n'undi ibyo yazanye, kugira ngo ibiremezo ry'ibihahano n'ibyo bungutse mu mibanire yabo baba bakorera hamwe cyangwa umwe ku giti cye, ngo ariko kongeraho impano n'ibyo bazazungura. Ubwo bivuze ngo ibyo umugabo yasize n'ibyo umugore yasize yari asanga biguma ari ibye ku giti. Iyo ngingo nayo mwayumvise neza. Hari rero ivanguramutungo risesuye. Ivanguramutungo risesuye, ingingo yatweretse ko ari amasezerano abashyingiranywe bagirana bumvikana kugumana, gucunga no kwikenuza uko bikwiye umutungo wa buri muntu ku giti cye, icy'umugore n'icy'umugore, icy'umugabo n'icy'umugabo. Icyo mugiye gukora cyose, umwe akora mu bye undi agakora mu bye, mugahuza. Ivanguramutungo bisubirwamo kenshi hano rero kugira ngo abashyingiranywe babyumve. Munahitemo iryo mugiye gushyira mu nyandiko y'ishyingirwa ryanyu, kandi iryo muhisemo mukanaryubahiriza. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Batamuriza Jessica umbera umugore, tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Reka, nta kigoranye kirimo mu bintu, ni ukubyoroshya gusa. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe, nemeye nta gahato ko wowe Byakatonda Emmanuel umbera umugabo, tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Murakoze cyane. Reka twakire umuryango wa Ndacyayisenga Dida. Kumenya Umukiza imbere y'umugisha nyinshi, ntabona uko nasoba.